Kaze kuri amakuru twabateguriye na makuru mugiye kwizwa nange Virini muri Rwanda aza gufatanya na mugenzi wanje Fideli irizaba imbuto. Reka tutangire amakuru tubabwira ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri iki cyumweru yakiriye mu biro bye muri Village Urugwiro umuherwe w'umushoramari w'Umunyamerika Howard Buffett. Ibiganiro byabo rero bikaba byibanze kwishyirwa mu bikorwa ry'imishinga itandukanye Guverinoma y'u Rwanda ihuriyeho n'umuryango Howard G Buffett Foundation. Howard G Buffett ni umuherwe w'Umunyamerika washoye imari mu bikorwa by'ubuhinzi mu Rwanda by'umwihariko mu bikorwa byo kuhira imyaka ku butaka bwagutse mu karere ka Kirehe hifashishijwe ikoranabuhanga ryo ku rwego ruhanitse. Dukomeza n'andi makuru twabateguriye hano mu Rwanda ibikorwa byo kwiyamamaza ku bajyanama rusange buturere byatangiye kuri iki cyumweru. Hakaba rero hiyamamaza kandi n'abagore bazatorwa mu 30% byaba bajyanama. Komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje ko abakandida 641 aribo bari batanze kandidature, ariko abemerewe bujuje ibisabwa n'460. Nibyo twizwa na Jean Paul Turatsinze yafatanyije na Mushimire Joseph. Abakandida ku myanya y'abajyanama rusange ku turere na 30% by'abagore bazajya muri izi njyanama bariyamamaza hakoreshejwe ikoranabuhanga bamanika ibibaranga n'imigabo n'imigambi ku turere cyangwa ku mirenge ahabugenewe, ariko babyemerewe n'inzego z'ibanze ndetse baraniyamamaza bakoresheje itangazamakuru. Abaturage hirya no hino barifuza ko abiyamamariza imyanya ari byo bakwiye gukora, harimo no gutega amatwi abaturage bazabatora. Turifuza ko ibikorwa by'iterambere bikomeza kwiyongera kandi n'inzego z'abagore n'urubyiruko zikagira ingufu ku buryo zikomeza kumenya uburenganzira buzirengera. Cya mbere nuko batuvuganira bakaduha imihanda nko mu kagari ka Karugira mu murenge wa Kigarama. Nta mihanda dufite. Komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje ko batanze kandidatire bari 1641, ariko yasanze abujuje ibisabwa ari 1461, barimo abagabo 903 bangana na 61% naho abagore bakaba 558 bangana na 38.2%. Abandi 180 yasanze batujuje ibisabwa. Impuzandengo y'abiyamamariza umwanya umwe ni abakandida 4. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora Shari Munyaneza avuga ko imibare y'abitabiriye irutayo mu matora nk'ayaheruka. Abantu bitabiriye gutanga kandidatire nk'uko twari twabikanguriye Abanyarwanda binagaragaza ko dushobora no kuzagira abajyanama mu by'ukuri babandi 17 muri buri karere, abajyanama bafite ubushobozi kandi bazabahataniye imyanya ku buryo bugaragara. Tugereranyije n'amatora twagiye dukora cyane cyane iyo duheruka mu 2016 nk'aya, iyi mibare dufite muri uyu mwaka y'abagore iraruta y'icyo gihe. Bigaragaza rero ko mu by'ukuri nubwo abagabo baruta abagore, ariko n'abagore bitabiriye gutanga kandidatire ku buryo bushimishije kandi bugaragara. Abiyamamaza hari ibyo babujijwe gukora mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 no kwirinda gutanga ruswa ndetse no kumanika ibirango bibamamaza ahahurira abantu benshi nko ku masoko, kwa muganga, ku mashuri no ku mapoto y'insinga z'amashanyarazi. Inama zino mbwirwaruhame bahuriza abantu hamwe ntabwo byemerewe. Kavuze inama zishobora gukoreshwa hakoreshwa ikoranabuhanga. Ikindi abakandida batemerewe ni ugutanga izi nyandiko zibamamaza mu ntoki. Gufata agatabo nk'aka ukagaha abantu mu ntoki ntabwo nabyo byemerewe, kuko nako gashobora kuba kaba intandaro yo kwanduzanya. Ibindi batemerewe ni ukwiyamamaza hashingiwe ku mitwe ya politiki bashobora kuba bakomokamo cyangwa barimo ko bafite uburenganzira bwo kujya mu mitwe ya politiki. Ikindi ntabwo bemerewe gukoresha ibirango bya leta by'igihugu, ariko nanone bemerewe kuba banagira n'ababamamaza. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney avuga ko hazakorwa ibishoboka byose amabwiriza agenga kwiyamamaza akubahirizwa. Kuva mu gitondo nagiye mbona hirya no hino amafoto acicikana kandi abanyarwanda basigaye bakurikira. Harabambajije ngo ariko ko tuzi ko abaturage bose badafite telefone, ko tuzi ko abaturage bose badasoma bizagenda bite? Icya mbere aho ngaho igisubizo nabo hano uko ubundi bazatora ni inteko itora, kandi inteko itora nta muntu ushobora kujya mu nteko itora atazi gusoma, nta muntu ushobora kujya mu nteko itora atafite telefone, kuko abenshi mu banyarwanda bageze kuri urwo rwego bafite telefone, bafite radio zivuga,
bashobora kumva bashobora gusoma none n'inyandiko zamanitswe ahantu habugenwe habugenewe ariko usibye nibyo baranahererekanya makuru n'abaturage kuko muri babandi baza gutora mu nteko itora bagomba gutora bakurikije ibyo abaturage bagenda bavuga ku bakandida nta yindi nkunga leta itanga kugira ngo umukandida yiyamamaze kuko nibuje kwiyamamaza ku bushake bwe ahasigaye tukaba twizera ko bizakorwa bikazagenda neza iki gikorwa cyo kwiyamamaza kizarangira tariki ya 13 Ugushyingo ane umunsi w'amatora y'abajyanama rusange ku turere ahabiyamamaza abaziyamamariza imbere y'inteko itora ni mu gihe tariki ya 19 z'ukwezi kwa 11 azatorwa komite nyobozi z'uturere Jean Paul Turatsinze Televiziyo Rwanda I Kigali ubwo uyu munsi hasozwaga amatora y'inzego z'ibanze mu rwego rw'imirenge Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean-Marie Vianney yasabye abatowe barimo n'abari basanzwe muri njyanama zicyuye igihe bongeye kugirirwa icyizere ko bagomba kuzana imikorere mishya n'ibisubizo bishya ku bibazo by'abaturage ibiro Minisitiri Gatabazi Jean-Marie Vianney yabivugiye mu karere ka Rubavu ubwo yifatanyaga na Vice Perezida wa Komisiyo y'igihugu y'amatora Nicole Mutimukeye mu gukurikira amatora ya komite nyobozi y'inama njyanama y'umurenge wa Kanzenze mu gusuzuma rero abari basanzwe bayobora ushobora kongera ukabashyigikira kuko ibyo bakoraga ari byiza ariko ukabarabazamo n'amaraso mashya kugira ngo barusheho gukora ibyiza abatowe nabo uyu munsi bagomba kumva ko hari aho batangiriye bagomba gusuzuma bakareba mu murenge wabo mu karere kabo harimo iki amashuri angana gute ibibazo by'abaturage byakemutse ku ruhe rwego amazi ageze ku baturage bangana amashanyarazi ku baturage bangana gute ibibazo birimo ni ibihe bakajya aho batangirira bakiha intego ku myaka ibiri itatu ine itanu bazaba bamaze gutera intambwe imeze gutya ibyo rero nibyo bituma amatora aba ngombwa noneho akaba ari gusuzuma ibyo bakoze mu manda ishize ukabaha manda ariko ukabasaba kugira ngo noneho bakore ibindi birushijeho dukomeje n'andi makuru twabateguriye icyegeranyo cy'abanki y'isi ndetse n'ikigega mpuzamahanga cy'imari FMI kigaragaza ko umwaka utaha 2022 ubukungu bw'u Rwanda buzagira umuvuduko wa 7% ku buryo ruzaza ku mwanya wa kabiri muri Afurika nibyo twizeza na Bosco Kwizera yafatanyije na Bienvenue Mbarushimana Urwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda ni rumwe mu nzego zifatiye runini ubukungu bw'igihugu ku buryo uyoboye ishyirahamwe ryabo mu Rwanda Jean-Marc Kalima yemeza ko ku isoko mpuzamahanga igiciro cy'amabuye y'agaciro acukurwa cyane mu Rwanda cyazamutse ibi ngo bifite icyo bivuze ku izamuka ry'ubukungu bw'igihugu riteganijwe mu mwaka utaha ubwo rero ibiciro byarazamutse tukaba rero dufite icyizere ko bizanakomeza uko ikigenda kigaragara bigaragara ko muri technology zagenda ikenerwa muri ibi bihe kuko byagaragaye ko ishobora gufasha ni ukuvuga ko n'abashoramari ubu nabo bagiye gutangira kongera gushora imari tunakangurira n'abashoramari babo b'abanyarwanda cyangwa abo hanze bagerageze barebe ukuntu bashora imari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro kuko ni kimwe gishobora kwinjiriza igihugu cyacu amadolari amafaranga asaga miliyari 250 ya leta itaganya kongera gushora mu nzego z'abikorera agamije kuzahura ubukungu bwashegeshwe na COVID-19 n'amafaranga agiye kuzayongera ku yandi asaga miliyari 100 nayo yashowe mu nzego z'abikorera mu rwego rwo kuzahura ibikorwa byabo ibi akaba ari imwe mu byo abikorera bitezeho kubona ubukungu buzamuka kuri icyo kigero nk'uko umuyobozi w'urugaga rw'abikorera bafakurera Robert abisobanura abikorera uko tubibonaho bituruka nuko ubungubu ikonomi ifunguye ibikorwa byinshi birakora na cyane cyane ubukungu bw'u Rwanda ahanini bushingiye ku mukerarugendo amahoteli n'ibindi na services zindi zitandukanye ku buryo bivugwa yuko hashobora kuzongeramo hafi miliyoni 250 z'amadolari mu buryo cyane cyane bw'ishoramari icyo nacyo ni ikintu kizongera ubukungu ariko nanone kuba n'ubushize hari amafaranga yagiyemo yafashaga cyane cyane amahoteli agafasha n'abikorera batandukanye byatumye ikonomi y'u Rwanda idasubira inyuma cyane ku buryo bidashobora kuva vuba byatumye mbese ishobora kuba yavuye vuba nibyo bipimo twabigeraho Iki kigero cya banki y'isi nicyo mu kwakira umwaka kigaragaza ko ubukungu bw'u Rwanda muri 2022 buzaza ku mwanya wa kabiri muri Afurika kuko buzazamuka ku kigero cya 7% bukurikira ubwa Seychelles buzazamuka ku kigero cya 7.7% umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda akaba n'impuguke mu bukungu Dr Philippe Ndikubwimana avuga ko hari byinshi bigaragaza ko ubukungu bw'igihugu buzazamuka birimo n'inama mpuzamahanga igihugu cyatangiye kwakira kuko burya muri ekonomi iyo washise cyane
no kuzamuka cyane birashoboka ariko hasabaho ibyo twita risk management. Nukuvuga muri risk management ni za strategy igihugu cyashyizeho cyo kongera ikoranabuhanga, gucuruza habaye ikoranamuhanga. Ububanyi n'amahanga mwabonye ko ubu igihugu bari gukora ibishoboka byose ku buryo abashoramari bungira bakaza mu gihugu ndetse sekiteri zose zigakora. Ntekereza ko rero intego igihugu cyari kihaye imbere ya COVID nidukomereza muri wa murongo, hakabaho uburyo strategies igihugu gifata byo muri risk management ibishobora kuba byagira, kuko twagiye twigira mu bibazo byagiye bibaho muri COVID, hakabaho saving ku buryo bw'abaturage, hakabaho kongera imirimo iciriritse ku buryo abaturage bashobora kubona access ku mirimo, ubushomeri bukagabanuka. Ya ntego igihugu cyari kihaye twa kigeraho rwose. Muri 2023 ho ubukungu bw'u Rwanda rwitezeho kuzazamuka ku kigero cy'8 n'igice kimwe kujana, rukazakurikira igihugu cya Niger kizaba gifite ubukungu buzaba buri ku muvuduko w'icumi n'ibice 4%. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Igihugu cy'Ubushinwa cyashyikirije u Rwanda inkunga y'inkingo 300,000 za COVID-19 zo mu bwoko bwa Sinopharm zikorerwa muri iki gihugu. Zagezeho mu Rwanda mu gitondo cyo kuri iki cyumweru zizanywe n'indege ya Qatar Airways ku ruhande rw'u Rwanda, zikaba zakiriwe na Dr. Tuyishime Albert, umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya indwara mu kigo cy'ubuzima RBC. Naho ku ruhande rw'Ubushinwa zitangwa na Wang Jiaxin, umujyanama mu by'ubukungu n'ubucuruzi muri sade yabo mu Rwanda. Wiro akaba yatangaje ko ibihugu byombi bikomeje gufatanya mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 kuva cyakwaduka mu Rwanda. That demonstrate the solidarity and time-tested friendship between China and Rwanda. Ntekereza ko ibi bigaragaza ubufatanye ndetse n'ubucuti buhamye hagati y'Ubushinwa n'u Rwanda. Kuva icyorezo cya COVID-19 cyakwaduka, ibihugu byombi ntibyahwemye gukorana mu buryo bwa hafi cyane. Ubushinwa bwatanze inkunga y'ibikoresho bitandukanye byo gupima COVID-19, kandi u Rwanda rwiyemeje gukingira 60% by'abaturage umwaka utararangira. Around 60% of the population by next year. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kivuga ko izi nkingo zije gufasha mu gukomeza gahunda yo kongera umubare w'abakingirwa mu turere two hanze ya Kigali, kuko ariho kugeza ubu hashyizwe ingufu, nk'uko Dr. Albert Tuyishime akomeza bisobanura. Gahunda dufite nuko ntago zigomba kujya mu bubiko, zigomba guhita zigezwa aho zitangirwa, ni ukuvuga zigahabwa abo zagenewe ubushobozi ndetse n'ibikenewe byose kugira ngo zihite zijyanwa. Burahari zizatangwa muri mu turere dutandukanye tugenda duhitamo bitewe n'uko icyorezo kimeze, ariko nanone naho gukingira bigeze muri utwo turere. Igikurikiraho rero tumaze kumenya aho zigomba kujya, ni ibintu bitarenze amasaha 2 nyuma yo kuzakira. Duhita dukorana n'inzego z'ibanze ndetse n'ibitaro ku buryo rwose umunsi ukurikiyeho zirara zigeze aho zigomba gutangirwa, bityo abaturage bakaba bashobora gutangira gukingirwa kuri uwo munsi. Icyo twababwira rero ni uko izi nkingo hari iza kabiri y'Ubushinwa buhaye u Rwanda ku izindi 200,000 zahageze muri Kanama uyu mwaka, zikaba ziyongeyeho iz'uyu munsi zikaba doze 500,000. Dukomeje n'andi makuru tukibafitiye. Bamwe mu bayoboke bitorera umuriro wa Pentecote mu Rwanda baravuga ko ibijyanye no kwikingiza COVID-19 ngo bakibitekerezaho, aho mu gihe abandi batarabibonera umwanya. Ni mu gihe rero umwe mu bayoboke iryo torero avuga ko kwikingiza bitaramuzamo, bityo ngo akaba atabishishikariza abo ayobora. Nibyo kizwa mu nkuru irambuye na John Bicamumaka yafatanyije na Safari Desire. Kuri iri torero umuriro wa Pentecote mu Rwanda rikorera mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo, ingamba zisanzwe zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 barazubahiriza, ndetse hari n'ibikorwa remezo n'ibikoresho byabugenewe. Ibyo bihariye ni imyumvire ijyanye no kwikingiza COVID-19. Bamwe bavuga ko igihe cyo kubikora kitaragera, abandi bakemeza ko bakibitekerezaho. Kuba ntarakingi ngo ntago ariko nabuze akanya,
ariko giye nikigera nzikingiza giye ntabwo kiragera ntabwo kiragera ngiyewe nanje ndi muri gahunda yo kwikingiza ntabwo ndi kure yabyo nuko ntari nabona kanya akenshi umuntu abafite uko ubukangurambaga yabwumvise kandi agafata icyemezo biturutse mu mutima we turacyabitekerezaho kugira ngo turebe kuko nta kirarenga ntabwo ndi kingiza Erega ntituri abantu bakuru se biba bisaba ibintu byose ntago wapfa kubiruhukira uretse ko tuzi ko indwara iriho kandi ari ngombwa kuyirinda Abakristo b'iri torero bavuga ko mu rusengero nta bukangurambaga bwigeze buhakorerwa buhamagarira abakristo kwikingiza COVID-19 Umuyobozi w'iryo torero Pasteur Ntabanganyimana Eli avuga ko ibijyanye no kwikingiza atigeze abikangurira abayoboke kuko na ubwe bitaramujyamo numvishe ku rwanjye naba nihanganye nkabanza nkareba ako bigenda kubikingiye nkashishoza nkabanza nkagira amakenga ngi mutima wanjye duvutarabima nk'umuyobozi ukondi icyo ufite n'icyo mbabwira ku rwanjye ruhande numva muri no misi bitari byanzamo muri iki cyumweru dusoza ministre w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney ari kumwe n'ubuzima ngamije Daniel bari mu ntara y'Iburengerazuba bakangurira abayobozi b'amadini n'amatorero kwirinda icyabuza abaturage kwikinyiza COVID-19 kugumura abaturage kubayobya kubabuza amahirwe y'ubuzima babafite kubigisha ibintu byica ubuzima bwabo kubigisha ibintu bishobora kubambura ubuzima bwabo ubu ngubu no ndabyo n'icyaha najya ngo twibutse aba bibitwaza imyemerere rero myiza ni imyemerere n'irinda ubuzima Nta mibare izwi y'abayoboke b'iri torero bikingije COVID-19 mu bagera ku 2500 bahasengera ariko mu bantu 12 umwe wenyine niwe wemereye RBA ko yikingije COVID-19 cyo nibica mu mpaka televiziyo Rwanda I Kigali Twerekeje mu karere ka Nyanza intwaza ziba mu rugo impinga nzima ya Nyanza barashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu nyuma yo kubatuza hamwe kandi heza ku buryo ubuzima bwabo bwahindutse bwiza cyane ugereranyije na mbere bakiba mu matongo yasizwe na genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda byo cyizwe na Calixte Kabiruka Nkwingize kugira ngo ibyo bibiri bubera hangaha byose wari kubiyobora urakoze kubyumvise mu izina ry'Igera Yesu Isengesho ry'intwaza ukwitegetse Immaculé niryo rya dutangirije ibiganiro twagiranye n'intwaza zo mu rugo impinga nzima ya Nyanza mu ntara y'Amajyepfo Umikenyero myiza twatangiye ducinya na kadiho nk'ikimenyetso cy'umunezero w'ubuzima babayemo muri uru rugo muri rusange bidatinze twatangiye gutemberana hirya no hino nabo mu rwego rwo kutwereka ibyo tubaramo inkuru ishingiye ku buzima bwabo kuva batuzwa muri uru rugo mu mwaka wa 2015 nagira nshimire ikigo cy'itangazamakuru cyabohereje nshimire ubuyobozi bwacyo namwe ubwanyu mwe kwihora muri iki gihe iyo tubonye abantu bamwe baze kutuhandiza nk'uko biradushimisha tubimburiye ku cyumba kirarwamo n'intwaza Eugene Karekezi ku buriri bwe bushashe neza tumusanze arimo kumva ka radio ke atajya kura ku musego kugira ngo amenye aho isigeze muri rusange Hashize imyaka igera hafi kuri 6 urwo impinga nzima ya Nyanza rutujwemo intwaza zakuwe mu bice bitandukanye by'igihugu mukuzanwa muri uru rugo kuri Efasto Ndekezi umwe mu basaza babiri baba muri uru rugo byabaye nyuma yuko aho yaratuye inyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda asenyewe inshuro ebyiri zikurikiranye n'abaturanyi be batifuzaga ko akomeza kubaho nyuma yo kurokoka genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 bahagarara hejuru y'umukingo noneho bagatera amabuye ibuye ryagwa hano nkajya ibuye ryagwa hangaha nkajya ndaramwe iryo joro ntaratamba ariko imana ibabuza kwinjira ntabwo nta kurwana kundi ntambaraga nari mfite zo kubarwanya nari nyine mu genyine noneho ubwo amabatarato bagurika kandi yari mashyashya birengeje icyumweru kimwe barongera barantera bantiye noneho ndiheba ndavuga nti noneho ubaje baje kunyica pe ariko ubwo ngubwo ikintu nabonye ahari kwari kugira ngo mvaho ngaha izi ntwaza bavuga ko iyo batazanwa muri uru rugo bikozwe na nyakubahwa madamu wa perezida wa Repubulika Janet Kagame bamwe muri bo baba barabuze ubuzima bakurikije uko bari babayeho mbere haba harameze ibyatsi mbona napfuye kuko gye naje narwaye kiri kibazo cyo kurwana umwijima naraga mvuze induru ku musozi abantu bakanyiba utwo nkoze n'amaboko bakatunyiba ariko ubu ngubu byarahindutse urumva iyo ubona umwana uguhereza icyo kurya ukabona amazi bakuzanira shyushyu ugakaraba ukagubwa neza nta kibazo ufite nta kintu ubu nibaza ariko aho ngere hangaha
ubuzima bwarahindutse ngira ngo nabonye ko ndi n'inkumi. Imba mutima ni zose zishingiye ku gushimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu uruhare rutaziguye bwagize mu kubatuza heza kandi hamwe nyuma yo gusigwa iheruheru na jenoside yakorewe abatutsi. Muzatubwire Jeannette na Kagame tubabyeyi mwarakoze habakuye habi none babaye ibikumi baba abasore na abasore bikumi ni ibikumi ahubwo muzaze vuba mu bakoshe. Ubude nk'ibyemeye kuha madame Jeannette Kagame yaje kuba perezida wa Repubulika duhoriteka abaje kudusura tubatuma. Tumwa tubwirije ari kudusura tukiriho kugira kizagira enda dusaze tugende ariko byibura tumonye muri iki gihe byaba ari byiza cyane nahangira ngo arakagira Imana sinamenye uko namuhobera kubera ubuzima bwiza tugejejemo namubwira nti urakagira amatura agahorana umugisha ko ikiza wadukoreye kirahagije nta kutubona tukwitura kereka Imana yonyine. Umuhuza bikorwa w'urugo impinga nzima ya Nyanza madamu Kararisa Mukakarara avuga ko uguhuriza hamwe izi ntwaza byabagaruriye icyizere cyo kongera kubaho nyuma yo gupfusha abiciwe imiryango irimo abana babo abagabo abagore n'abavandimwe bagasigara iheruheru. Byabagiriye akamaro ari mu mitekerereze ntago bakiheba ngo bajye kure ari mu bibatunga ntago bahangayika ngo bavuge ngo bimeze gute ari uburyo bwo kuryama bararyama bagasinzira bafite uburinzi baduhaye uburinzi bwiza ntawe uvuga baraza kumeneraho urugi barantaho urugi banyice kuko benshi bajya bivuga hari abagiye bica murabizi ariko akavuga ati niyo nkunga y'ingoboka niyo bagana yibonye navuga ngo uyu munsi akubye barakantaho bayijyane ariko uyu munsi baratuje mu buryo bwose bitaweho nta kintu na kimwe leta itaduha ni urugo rw'ababyeyi rw'amasaziro rwiza na bonkuru rwa gisirimu rwujuje ibyangombwa byose. Kugeza ubu urugo impinga nzima ya Nyanza ibamo intwaza 21 baturuka mu turere dutandukanye tw'igihugu. Uru rugo impinga nzima rwa Nyanza kandi rwatashwe na nyakubahwa madamu wa perezida wa Repubulika Jeannette Kagame tariki ya 3 Nyakanga 2015 Calixte Kaberuka mu karere ka Nyanza. Ni televiziyo Rwanda ukomeje gukurikira aya namakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ku buryo burambuye. Reka dukomeze nandi tukibafitiye inyuma aho Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ivuga ko Leta ishobora kwishyiriraho ibikorwa remezo byafasha gushyingura ku buryo bwo gutwika umurambo. Ni mu gihe rero impuguke mu by'imitekerereze zo zisanga hagikenewe kubanza kuganirwa kuri iki kintu bihagije. Fiston Felix Habineza aratwizaho ibindi kuri iyi nkuru. Itabirago kubera iki ntabwo bashinguraga bazaterana. Elisa numubyeyi uri mu kigero cy'imyaka 60 utuye mu karere ka Rwamagana uvuga ko yakurikiye cyane iby'amateka. Aha aratuganiriza uko kera bashinguraga. Ntabwo bashinguraga bazanaga abantu mu kirago bakajugunya mu ishyamba impyisi zikabakurura zikabatwara. Avuga ko uko iterambere ryagiye riza uburyo bwo gushyingura bwagiye buhinduka ariko agashima uko bikorwa ubu. Tusanga amafaranga tugura marimbi aho tubashyira ubu nibyo byari biriho ariko nge mbona ntacyo bitwaye nabyo byiza. Ku ngingo yuko hashyirwaho uburyo bwo gutwika umurambo uyu mubyeyi avuga ko atapfa kubyemera abihuriraho na bamwe mu baturage nubwo hari ababibona ukundi. Tuzajya dushyingura nibirangira mu wundi mwaka umubiri umaze kubora bongera basubize mu wundi ariko ntibatwike. Tukagisha inama uwapfushije umuntu we yabyemera numva byemera ntacyo byabitwaye. Ku ruhande rwanjye mba mbona ko byaba bikwiye kuko dufite igihugu gitoya hari genge mbona wenda byaba bikwiye kuko wenda hari n'ibindi bihugu bibikora bishobora no kuba birusha igihugu cyacu ubugari. Mu mwaka 2015 nibwo hasohotse iteka rya minisitiri ifite mu nshingano umuco rigena uko ubu buryo bwo gushyingura budasanzwe mu Rwanda buzajya bukorwa aho riteganya ko hazajya hakoreshwa imashini yabigenewe ikoresha amashanyarazi. Usibye kuba hari abatarabyumva bitewe n'umuco cyangwa amarangamutima nta n'ibikorwa remezo byabigenewe birashyirwaho. Nta bikorwa remezo byari byashyirwaho ku mpamvu z'uko abantu ubona batarakiriye vuba cyane. Nkuko Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean-Marie Vianney Gatabazi yabibwiye Inteko Ishinga Amategeko ku wa kabiri w'iki cyumweru, aha yagaragaje ko ba rwiyemezamirimo batinye ko bagiye muri ibi bikorwa bahomba bikaba bisaba ko Leta ariyo ibyubaka. Gusa ariko impuguke mu by'imitekerereze ya muntu Professor Rutembesa Eugene, umwarimu mu ishami ry'ubuvuzi muri Kaminuza y'u Rwanda, asanga gikenewe ko abaturage baganirizwa kuri iyi ngingo yo gutwika imirambo. Hagomba kufatwa umwanya uhagije abantu bakabisobanurirwa, abantu bakabiganirizwa. Nge nibaza yuko abanyarwanda bacu ba mu Bufaransa cyangwa babahandi ndabazi benshi batwitse ababo kubera ko ariyo reality ihari.
Ubu rero aho bigeze twebwe abari shock, ntabwo dushobora gutunguzwa icyo kintu. Iyo utunguzwa icyo kintu kiragushoka kikaba cyanakugirira nabi, ukumva ibyo wagombaga gukora utabikoze. Ni ukugira ngo rero abantu bagire bafungure ibiganiro, hari iryo tegeko, ariko kandi hari n'abantu mu nzego zitandukanye hari ukubategura. Icyo rero nicyo gikuru, nicyo kinakomeye. Kugeza ubu mu Rwanda uburyo bumenyerewe mu gushyingura ni ukwifashisha amasanduku bashyira mu mva, ndetse agakorwa imihango yo kumusezeraho ihuzwa cyane n'ukwemera. Mu Rwanda kandi abarurwa amarimbi agera ku 1400 ari hirya no hino mu gihugu. Fiston Felix Abineza, i Kigali. Kubijyanye n'iyo nkuru rero ku rukuta rwacu rwa Twitter twari twashyizeho ikibazo cyagiraga kiti, cyasabaga ibisubizo cyangwa se ibitekerezo, cyagiraga kiti mu bice bimwe by'igihugu hagaragara ikibazo cy'amarimbi, ndetse byatumye hatekerezwa ko imirambo yajya itwikwa. Bamwe mu baturage ntibabikozwa, abandi basanga ari wo muti kuri iki kibazo. Mwe murabivuga iki? Abantu batandukanye rero bahise baduha ibitekerezo. Hari Kamanzi Jean Bosco. Kamanzi Jean Bosco yagize ati, kuri njye amarimbi rusange arakwiye, gusa uburyo bwo gushyingura bwakagombye kongera gutekerezwaho, kuko kudashyira itaka ahashyinguwe iyo imva yangiritse usanga washyinguwe asigara ku gasozi. Gutwika imirambo, inzobere ku buzima bwo mu mutwe babitangaho inama no kureba ku muco. Uyu nguyu ni Kamanzi Jean Bosco. Hari Regis Ishimwe kandi yagize ati, kubwanjye mbona gutwika imibiri ntacyo bitwaye, kuko n'ubundi ahahoze amarimbi akaza gufungwa hasigaye hubakwa, kandi nta mubiri upfa kuhaboneka. Ariko abantu duha imibiri yapfuye agaciro gatandukanye. Uyu ni Regis Ishimwe. Hari Igorora Jean de Dieu. Ingorora Jean de Dieu yagize ati, kubwanjye mbona batwitse umurambo byaba ari byiza, kuko ubutaka dufite ni buke, amarimbi bakayavanaho hagahingwa cyangwa hakubakwa imidugudu. Uyu ni Ingorora Jean de Dieu. Hanyuma hari Rushimisha. Hari Rushimisha nawe Jean de Dieu ni nacyo gitekerezo cyanyuma. Yagize ati, nanjye numva gutwika byagira ingaruka ku muryango wapfushije. Rero numva umuryango wapfushije ari wo wakora amahitamo yawo. Reka dukomeze n'andi makuru. Aho kuri iki cyumweru habaye gusimburana kw'abapolisi b'u Rwanda bari mu butumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo. Itsinda rero ry'abapolisi 143 bayobowe na SSP Gaston Sanzimana nibo bagarutse bavuye mu butumwa bwo kubungabunga amahoro muri Sudani, aho bari bamaze umwaka. Bakigera ku kibuga cy'indege Kanombe bakurikije ingamba zose zashyizweho zo kwirinda coronavirus. Ababasimbuye bagize irindi tsinda ry'abapolisi bahagurutse i Kigali muri iki gitondo, bo bayobowe na SSP Marie Grace Uwimana berekeza muri Sudani y'Epfo mu butumwa bwo kubungabunga amahoro muri iki gihugu. CP George Rumanzi wari uhagarariye ubuyobozi bwa polisi mu kwakira aba bapolisi yabashimiye ubunyamwuga bagaragaje mu kuzuza inshingano zabo baba abambasaderi beza b'igihugu. Mu kanya rero turagaruka twerekeza mu makuru ajyanye n'imikino. Kaze kureba amakuru ajyanye n'imikino hano muri studio ya Televiziyo Rwanda. Ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye Faraj Nitegeka. Faraj, bimeze bite? Bimeze neza, turashimira. Mu mikino bihagaze bite uyu munsi kuri iki cyumweru rero? Bihagaze neza, nubwo shampiyona ikiciro cya mbere yahagaze ariko ntibyabuje ikiciro cya kabiri gukomeza, ari naho nyirango duhere makuru yacu y'imikino kuri umugoroba. Cyahere imikipe AS Muhanga yakinaga umukino ku munsi wa kabiri w'amashanwa ya shampiyona mu kiciro cya kabiri, aho ikipe nubwo itabashije gutsinda ikipe ya Interforce mu mukino waje kurangira, ikipe ya AS Muhanga itsinzwe igitego kimwe ku busa cyabonetse mu minota ya nyuma. Ikipe ya AS Muhanga tubise ko yamanutse mu kiciro cya kabiri, yarasanzwe ikina mu kiciro cya mbere umwaka ushize, ariko twifuje kuganira n'ubuyobozi, aho twaganiriye n'umuyobozi wungirije w'ikipe, uyu akaba ari Severe, wavuze ku bijyanye n'intego bafite nubwo bamanutse ariko hari icyo batekereza. Ibi byajyanaga na mikoro make ikipe ya AS Muhanga yari ifite, nabyo yagize icyo abivugaho. Uyu munsi ubuyobozi bw'akarere buradushyigikiye, turi kumwe nabo, urugamba twararutangiranye kandi turizera ko tuzarurangizanya, ndetse nubwo tugifite ingengo y'imari twakoreshaga mu myaka yashize
ariko dufite icyizere twahawe n'ubuyobozi bw'akarere ko mu kuvugurura ingengo y'imari y'uyu mwaka bazagira icyo bongeraho. Kugeza uyu munsi turimo turakoresha ingengo y'imari ya miliyoni 60 ku mwaka. Iyo urebye ibikenerwa muri football ni amafaranga make cyane. Twebwe rero mu byo twari twasabye akarere, twari twasabye ko byibura muri uyu mwaka twabona miliyoni 120 kugira ngo natwe tubashe kugira ikipe ihangana n'izindi. Uretse rero uwo mukino, hari indi mikino ndetse tunakuyemo n'iyabaye ku munsi w'ejo. Ikipe rero zakomeje, aho ikipe yakiriye yatsindaga Rugende ibitego 3-2, ikipe ya Sanrezi n'ikipe ya Rwamagana, ikipe zo mu Burasirazuba nazo nanone nazo zikaba zarakinnye, aho ikipe zaje rero gutsindana ibitego 3-2. Nanone Sanrezi itsinda Rwamagana, Aspor itsindwa na Gasabo 1-0, mu gihe United yatsindaga The Winners ibitego 2-0. Reka tuvanga twerekeze ku nkoni y'umwami, aho dusanga ku rubuga rwa Ministeri ya Siporo bavuze impamvu y'inkoni y'umwami ndetse n'imikino ya Commonwealth cyangwa se imikino y'ibihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza, aho bavuga ko kwakira inkoni y'umwamikazi ari uguha agaciro ibihugu bizitabira imikino n'ikimenyetso cy'uko siporo atari gukina gusa, ahubwo no kugaragaza indangagaciro zitandukanye no kugira ngo duhuze siporo n'ubuzima busanzwe ndetse no guhuza siporo na politiki. Nanone Ministeri ya Siporo ikabivuga ko iyi mikino ya Commonwealth igiye kwitabira cyangwa se u Rwanda rugiye kwitabira ku nshuro ya kane, bigeze no kubona nk'umudari wa bronze, ngo birerekana ko u Rwanda ruhagaze neza kandi ko abakinnyi bafitiye icyizere ko haboneka n'indi midari. Iyi mikino rero ngo ikaba inafasha n'u Rwanda kwitegura imikino Olympique y'umwaka w'2024 izabera i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa. Reka tuyasoze rero, dushimira mwese abo twakomeje kubana by'umwihariko muri aya makuru kuri televiziyo y'u Rwanda. Reka tubifurize no gukomeza kumererwa neza mukurikira gahunda zitandukanye zindi televiziyo y'u Rwanda igiye gukomeza kubagezaho, kuko zo zirakomeza.